murakaza neza kumenya CCTV turakanya tonje kwifuza kuvuga neza muri umwaka mushya twatangiye wa 2023. Aka kanya rero tugiye kureba hamwe imikorere ya WhatsApp yacu. Waba ufite WhatsApp mu mashini yawe cyangwa muri telefoni yawe, smartphone yawe, ukaba utazi uburyo ikoramo. Reka turebe udutekinike cyangwa udutiriki twakoresha kugira ngo dukoreshe WhatsApp, turebe ibiyigize, turebe uko ikoreshwamo. Abantu benshi ndi bamwe bashobora kuba bazitunze WhatsApp bakaba batazi bazi kohereza gucatinga gusa yenda ariko harimo utuntu tw'udutekinike batazi. Reka tubereke tumwe muri two uko tugenda dukora n'uko dukoreshwa. Mukomeze mukore subscribe kuri Bumenyi ICTV, twunguke ibiganiro bitandukanye, twunguke ubumenyi mu ikoranabuhanga. Kora subscribe rero kanda kuri ahanditse mu magambo yanditsemo subscribe kuri channel yacu yitwa Ubumenyi ICTV. Ujye ubona ibiganiro byacu, ukore share, ukore comment, ukore like, usharing na bagenzi bawe kugira ngo bajye babasha kubona ibyiza nk'ibi ngibi tubasha kubagezaho. Muri kumwe n'umuvandimwe Francis Xavier Tuzimana wifuriza ishya n'ihirwe. Reka rero turebere hamwe izo trick cyangwa utwo tuntu k'udukoryo tuba kuri WhatsApp uko dukoramo. Bwinshi bugiye butandukana, ariko turagerageje uyu munsi kuganira hejuru ya WhatsApp isanzwe. Niyo ganira aho ifite udutiri twinshi abantu benshi batazi kandi turi ngombwa. Hari abantu bagize igihe bakoresha WhatsApp barabizi, bamwe hari n'abandi bakoresha WhatsApp just for call kugira ngo bahamagare gusa, batume record cyangwa se audio, bandike message, nta bindi bintu bazi. Ariko harimo ibindi bintu byinshi ugomba kumenya bigufasha. Reka turebere hamwe rero ibyo bintu ni ibiki. Urakirika muri WhatsApp, biterwa na prosi telefone yawe. Nurangiza kanda, reka manze mbereke kano kantu ka mbere. Urakirika muri koresponda ku muntu waba mushaka gukirikaho. Nurangiza umuntu musanzwe mwandikirana cyangwa se n'uburyo ushobora kwandikamo mesaje cyangwa se ushobora kuyihindura uburyo igaragara ku muntu wayohereje cyangwa se n'ubundi butandukanye. Reka mbereke, ushobora kwandika mesaje warangiza ushaka kuyiselectinga noneho kugira ngo uyihindure cyangwa se wongeremo ikintu. Kuyiselectinga urakanda ukagumishaho ukuboko ukarekeraho, warangiza bikiselectinga urabona ko bihita biza murindi bara. Warangiza ugakanda hano ku duke dutatu turi aha mu buryo, iyo dukanze urabona ko hano haje monospace cyangwa se strict throw gutyo. Ukanze kuri monospace ya message urabona ko ihita ihinduka, urabona ihise ihinduka mu bundi buryo kandi ntibyegeranye, byahise nyine bihanamo umwanya hagati. Ya ushobora kwizimya ukandika ibindi, urabona ko ndimo nandika ibindi gusa just for try. Noneho ugasa ugaselectinga kuko twashize kwavuze gushyiraho akaboko ukagumishaho ugakanda hano muri italic. Muri italic urabona ko bihise bihinduka nk'ibiryamye nk'ibitareba nyine straight, hari ukuntu nyine bihise bihindukamo. Ushobora kohereza message imeze gutyo kugira ngo umuntu wawe ayisome abone igaragara neza, cyangwa se ushobora kwandika ibindi bintu ukagira gutya ukabikandamo kandi warangiza ugakanda hano ahantu handitse ngo bolt. Bolt iyo ukanzemo bihita biza biremereye cyangwa se bigaragara cyane nk'umuntu wandikishije marker, nyine bihita bigaragara ko n'umuntu utabona cyangwa se ufite ikibazo cy'amaso buke n'aba bantu baje gusoma nyine ukabona ashaka gusoma ibintu bigaragara cyane. Ibi ngibi bishobora kumworohera mu gihe uri kwandikirana n'umusaza cyangwa se undi muntu wese ufite ikibazo cy'amaso. Ushobora gukanda ugakoresha bolt kugira ngo bize birimo ari binini cyane. Ushobora kwandika kandi ugaselectinga warangiza ugakanda hano kandi ugakirika hano haruguru handitse ngo
strike through. Iyo wakanze bitabiza gutya hano bishobora kuba ari mu gihe urabona wenda mu gihe wanditse ibintu n'amafuti ushaka kubizinya. Ku rugero reka ngweze urugero ushaka kwandika ngo amakuru. Kandika amakuru. Amakuru. Urabona ko ntabyanditse neza nasizemo hari bimwe nagiye nsimbara amakuru kugira ngo mwereke ko nanditse amafuti. Ndandika ya message ndayandi ndayiselectinga gutya ndayiselectinga nyizane hano ndangiza nsubire kandeho none nze hano kudupwe dutatu clike hahandi none mwohezi biragaragara ko mweretse ko iriya message nayibesheho nayanditse amafuti none ugaze kumwandikira amakuru neza amakuru amakuru urabona ko amakuru yagiye imeze neza ya ushobora kwandika bijya bindi twaza tuvuga reka ndebe mwiriwe mwiriwe kugira ngo ize iri muri bold cyangwa se igaragara cyane umara kuyiselectinga kuriya ugakanda bold urabona ko ihisiza igaragara cyane kuruta ibindi bintu byose ushobora kwandika kugira ngo ushyire muri monospace mwiriwe ukayiselectinga ugakanda hano ku dukwe dutatu ugakirika kuri monospace urabona mwiriwe itandukanye n'iriya mwiriwe yindi twatumye mbere urabona ko ari ibintu bibiri bitandukanye ya ushobora gushyira ahandi mwiriwe tugumize dukoreshe mwiriwe ntaribi mwiriwe mwiriwe turayiselectinga kandi hano ushobora kuvuga ngo reka nkoreshe italic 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 urabona italic nayo ije ifite iyindi ishusho yayo cyangwa se iyindi forme yayo ya ushobora gushaka gukora copy paste ya message wandikiye umuntu ushaka gusubira kuyohereza undi muntu ariwo kugira ngo bigusaba kugira ngo ugende muri wa muntu usubire nawe utangire uyandike ibindi ushobora kuba ari message ndende uraza hano ukayiselectinga gusa noneho ugakanda hano handitse copy ya hano turakoresha ururimi rw'icyongereza ariko iyo urimo ukoresha igifaransa haba haje ngo copie noneho hano twayikopye urabona ko hano yahise iza kera hano ho kwandika cyangwa se iyo yabaye copie nivuga ngo burya twayikopye ushobora kuyipestinga ushobora gukanda gutya ugakanda yamwiriwe ngiyi yaje ni ukuvuga ngo iyi ni rutirika ugomba kuba umenya cyangwa se ugomba kumenya kuri telefone yawe ya reka tugaruke turebere hamwe utundi tuntu tumwe na tumwe urabona hano muri telefone yawe hari ahantu ushobora kureba hano hirya hari ahantu hari utudomo dutatu ukadukandaho iyo urangije kudukandaho haraza settings, haraza start messages, haraza like linked devices, haraza new broadcast, haraza new group. Noneho hano dushobora kuja muri new group. Hano uja muri new group ushaka gukreya group. Gukora group y'abanyeshuri, group ya family, ya family, group ya yariyo yose ushaka gukreya. Urabona ukanze hariya muri new group twakanze abakoresponda bawe bose bahita baza. Noneho iyo baje kugenda ugenda uselectinga ubakandaho aho ushaka gushyira muri iyo groupe urakandaho gutya umuntu umwe ukanda uwundi ukanda uwundi urabona ko abo tuhadukandaho baba bahita baza hano haruguru kugeza ugejeje abantu ushaka gukanda warangiza ugakanda hano iyo ukanze hano hano bagusaba izina rya groupe ugahita wandika izina rya groupe swat abanyeshuri swat famiye swat biterwa n'abantu ushaka gukorera groupe ako tukaveho ngira ngo mwakabonye biragusaba gukurikira video yose kugira ngo usobanukirwe ibintu byose noneho reka tugaruke kandi hajya kuri twa tuntu dutatu dukirike muri new broadcast new broadcast uyikoresha mu gihe ushaka gukorera groupe ariko mu buryo buri indirect cyangwa se indirect so hano ni igihe ushaka kohereza abantu benshi mesaje imwe
ariko batari muri group. None wowe ubikora hano kuri telefone yawe, ubikora nk'ari group ariko message ishika muri inbox ya buri muntu, ntabwo ije kuri group. Tuvuge kugero hano ndabure bano bantu babiri, kugero mfata uyu n'uyu nemeze urabona hariya nakoze broadcast yawe, ariko ninyandika hano message, ninkora message hano nkayohereza hano yahita ija inbox y'aba bantu, ntabwo ija kuri group ahantu umuntu arabona ko ariwe nandikiye wenyine, undi nawe yibone ko ariwe nandikiye wenyine. Yako n'akandi kantu mugomba kumenya, uranayibona ko yayisize hano ba bantu babiri nakoreye, urabona ayishakiye eme aho ni abantu babiri nakoreye new broadcast. Urakabona hano iyo nshaka kubandikira cyangwa se kwandikira ba bantu bombi cyangwa se ni benshi, ushobora gukora umubare ushaka, ndaza kandi hano just typing message nyoherezi, ariko njyewe ntayo nshaka gukora, reka nizimye cyangwa se nisibe. Yeah.